5, 4, 3, 2, 1, let's go. Tá simbólico, Yewe, wambore kuko ukanywa ku mazi, sibyo? Si ubundi byagenze bite? Hmm? Basi mbwira, byagenze bite? Gake gake. Ngambwira, byagenze bite, chérie? Hmm? Umutwe wamenetse koko? Byagenze bite? Hmm? Chérie, wambwiye koko? Se basi uranga kumbwira, amaherezo araba yahe? Ngenda ndakomeza kurwaza umuntu atambwiye ikibazo afite. Ese basi dufata nk'umuntu w'ahandi ku buryo utambwira ibibazo byawe? Hmm? Basi ushaka iki? Utekere iki? Ntacyo. Si ubundi wowe akazi ni kubyukira muri televiziyo, ntabwo ubona ko papa warwaye? Uranshinzwe se? Ndebe ngaho, ndebera imisatsi wowe wikoreye. Mama ubundi akazi akora ni akahe? Ntabwo agomba Njye ntabwo bikureba, ntabwo uri mama. Njyewe wumva. Daddy niwe ugomba kundeba. Nk'umusohotse mu cyumba cya daddy kubera iki? Waje kumara iki? Byose birakureba. Wagiye ukora akazi ugataha? Njye ngo sinde umwana wa muba muvuga mbyumva, mba ndi Si kubyumva. ubundi wa mwana we, utara uko ukiri umwana, ayo magambo ugira ni amagambo ameze ute? Hmm? Oya, nkuze mu mutwe. Ukuze mu mutwe? Cyangwa ayo magambo ni mama wirirwa uyagushyira? Oya, ni ubwenge bwanjye. None akazi kuza kwa papa wawe ni ukuza ubyukira muri filime, ukabyukira muri Njye filime ni daddy muri wanjye. televiziyo. Wese ni iki cyawe? None se ko njye ndi kumurwaza, njye ndi kumurwaza, ariko Mama se yagiye? None ko ataje kumurwaza kandi arwaye, ngaho nawe byibaza, mama wawe yagiye. Nawe ugomba gukora akazi ugataha. Nuko se wawe ndi umurwaza? Muguraniza mu cyumba cye se? None se yarwarira he? Mu ntebe? Ntabwo ari gushobora kuva mu buriri. None se ndiramutekera? Ni wowe uri muri televiziyo, niwe uri umutekera. Nari ndamufashe, wowe ugomba gukora Uramufasha akazi gute se ugataha. kandi uri muri televiziyo? Ugomba gukora akazi ugataha. Kanya amagambo ariko. Reka reka. Soni, eh. Muba waje kumara iki? Ndanamubwira ntukazongere kujya uza ahangaha bitewe Gikora n'ayo akazi magambo utahe, yawe. Gikora akazi utahe. Ako bashinze ba boss bo babaye bati: "Boss kamuhamagara akazi akore salama pesa byange." Aho mafi yagiye yampeza se, nze muhamagare sha, yishyuze kwanza tunarangizanye ibyo yarabibona. Yagenda gake, ayanjye nta narara, sinzi ibintu buriya, sinzi urugero ko bayashyizeho ndaganje akaba yamutu. Aha. Si ibyo se? Ah, ayifata se sha? Ah, arayifata tu. Reka. Allô, boss. Yes, sir. Bose ni hafi ya muvugana. Meze bite se? Sikomba mbona uba wankwamye. Kazi nagakoze nabi se? Nagize ngo narakishe, niyo mpamvu utandekurira ku biceri. Aya ndayashaka buriya deal irangiye, mba ngira ngo turangizanye fresh, kugira ngo tubone ibyo dupanga n'ibindi bigomba guhita bikurikiraho, niba hari ibihari, kandi nta bihari umuntu akira izindi, ariko affaire yavuye mu nzira. Ntubibona se wowe? Mubwire ryari se? Murebe ryari? Noneho muteza murebe. Ah, reka bisa, reka nze tubirangize. Kagaso. Ugiye atazantera umwaku. Agahinda nko gukubitwa n'umugabo akuziza umugore wishakiye. Wasohotse hanze akaba ariwe ujya guhondera ibipfunsi. Ziba ubwo nk'ubwo ngubwo, icyo nicyo gisubizo ushubije? None Wanze ko nakiguha. Wabimbwiye wabikoze utabigambiriye, none nyumvira nk'ibintu. Mbese ubundi ikibazo kiri he? Ikibazo ni uko nagiye kubasura. Kumbwira ngo mfite umugore mwiza, iyo ndi kugenda mu muhanda aca ubwiza bw'umukobwa bwamugeze bwami, ariko ubwenge nibwo bugena igihe azamara. Ariko wandambiwe. So, kumbwira ngo abandi bafite imodoka nayo itumije ubu yari igeze Majerwa, ubu urimo uranziza se iriya modoka naguze cyangwa urimo? Sha, mbega agahinda. Imodoka? Ako Mana yanjye, imodoka! Sha, reka nkubwire. Ibyo ni ibitabo turamenyereye ko abapasiteri birarira. Mpita nyigurisha, urumva nanjye uzasanga ngo ni ibogari se ifite iki? Ubu ndikokora nkirya nkimara mparanira wowe n'umuryango wanjye, none ibyo nabasanzemo. Ariko ni ibiki wadusanzemo? Wasanze ndi mu cyumba cye se? Utinyuke gusomana n'uriya mugabo. Ko Mana se, ngo iki? Ariko ubu manze abagabo banakuba bakanarengera. Ubundi se biramutse binabaye, ubundi ni iki wamaye? Ntacyo naguhaye. Icyo nakoye zapfuye ubusa. Of course. Ubu aka kanya ngiye guhamagara so na nyoko, mbabwire bansubize ibyanjye, mbereke ko narakaye, urumva? Wara, okay, bikore, bikore. Ubu nagusingira ukongera ukambara nuko mwankubise mwangize gutya. Gerageza. Ubu se noneho wanshobora wenyine? Njyewe njyenyine? Aho gusa gerageza unankore, ubigerageze. Ese boss, ko washize ba umugingo wakoze ibyo ninde? Umuginga ni umuginga, ariko naramuhaye. Ese ko Igihe naramukomye bya danger. Umpamagara nkahita nkwereka uko tubigenza. Sha nyine ni ibintu byabaye nk'ibitunguranye, si mpamvu nakubwiye se. Umushinzi. Ndabizi ko tuba feri nk'utu ngutu, ndabizi ko uhita tutunganye. Umushinzi ninde kweli? Urabona wa murara waduhaye, waguhaye akazi cya gihe umwe naguhamagariraga, ni ukuvuga ngo kwa mwanya ni mu mafuti tu, ariko nta kundi ndi kubigenza, kwa ngo nyine umugore wiwe hari ukuntu nyine tujya twigenza. Urabona uriya type, nubwo yaguhaye kariya kazi, uriya ni umupasiteri nyine, ni ba pasiteri nyine b'iki gihe, nawe urabyumva. So rero birebire, okay, mu ncamakeya urabona yuko nyine cya gihe ntaguhamagaye nkubwira ko nyine nshaka kuguha akazi ko gusoza wa mutima. Nanjye numvaga warambiye aho. Umukobwa, yego. So rero kuba nyuma umugore we twari dusanga ngo ariko atabizi. Aho type rero nyine kwa ko ari inshuti yanjye, urumva n'umuntu maze iminsi yaza yisanzura akaza aha ngaha, urabizi neza yuko n'umugore wanjye yagiye, ugasanga nyine aza kumba hafi tukiganirira. Umugore w'uburyo mupasiteri? Oya, pasiteri. Pasiteri yarabazi ku inshuti yanjye, akajya nansura aha ngaha, ntagiye kumwigisha no kuzayahomwa n'akantu, ariko atarabyumva neza, ariko amukubita ibyana akirira akantu. None se umugore we? Buriya mukobwa, buriya nyine uriya mukobwa nyine urahera kugirisha radiyo, uriya mwibye amafaranga nyine, ndabona niba uri n'ikintu namuhaye tu. Ni ikintu namuhaye. Bajya kugira ngubu dore muri kumpamagara. Sha, ni birebire, ni ukuvuga ngo yahise agira gute? Yahise aza tubaho, umugore we nyine yari umuntu wanjye acana, nabyizi nabyiteguye. Musenzi rero niro turuve gutya, yankubise pa gutya aha ngaha, ariko ukuntu namugize bro. Rero wampamagaye kare, mpita numva nanjye nari ngukeneye kugira ngo tuganire. Ubuse muracyavugana? Ntabwo tuvugana, nubwo umva nyine impamvu buriya nanjye buriya wampamagaye ntafite gahunda yo kuza kuguhamagara. Nagiye kubona mbona kare niwe ntazi irampamagaye muri phone, nditaba, numva nta akajwi nyine k'umukobwa nyine tu, k'umugore. Umugore we? Ah, ntabwo ari umugore we, wapi, ngo ni umwavoka we nyine, si umuntu bakorana mu by'amategeko tu. Ntabwo nzi ko pasiteri ari indaya. Ibaza umuntu wagiye akajya kubwira mu mategeko, ubwo yagiye, umva, yagiye kundega nyine ngo aramutwara umugore, ngo aje ngo ntanamukomaguye, nibona uzahita wumirwa. Arangije aba aragiye ayibirukiranye mu mategeko, ariko umwavoka we yambwiye ngo arashaka ko duhura tukaganira nyine, twumva ukuntu niba ari uko twabikemura, utuntu kubikemura, akabona kubijyana mu rukiko. Ariko nambwira ati: "Ngwino duhure, wowe ni inshuti yanjye." Nshaka nyine kumuryarya nyine, ubundi nk'uko dusanzwe tubana, ku buryo we nyine akomeza kumva ko ari inshuti yanjye, ko ari ibintu byantunguye, ibiki n'ibiki. None haba ikibazo, umudage ibaze ko yampamagaye icyo gihe yavuye aha ngaha nyine, icyo gihe dukomagurana, agahita avuga ngo aratangira kuvuga yuko wa mukobwa wamurangije, kuko ngo namuhaye, ngo hari umukobwa ngo azi ngo twishe. Niba ngo ndaguhamagaye nyine, turabigenza gute? Oya, se hari undi muntu ubizi? Hmm? Si wowe nanjye nawe se? Kandi yumva nyine yambwiye ngo arabibwira uwo mukobwa, niba ari umukobwa, niba ari umugore Ese ko ari wo mu idage? mategeko. Ko ari idage, arumva umuntu yakwica umuntu bapfa iki se, ko nawe biri bumugireho nazana ibyo? Niyo mpamvu se kunyishyura yagiye abigenza gake. Impamvu yabigenje, ariko ntacyo, reka wenda naza kuza, naza kumva ukuntu bimeze, sibyo? Buriya nyine ndaza kukubwira tu. Hako nibaza na birebire uvuge nabyo tu. Buriya ndakwereka ukuntu tubigenza, ahubwo reka turebe ukuntu aza mbako ni ibibazo. Igikaritasi. Amaguru yamubise ko ya danger ahangaha, yamubise ko ya danger. Utajya uhita untabaza mbanguke wawe. Yarantunguye, sinakubwiye? Tubwira. Yarantunguye. Nzi ntabwo ugiye ari kunsohokana, ntabwo ari kuncika, byari guhita mperezaho amafaranga yanjye, byose bigakomerezaho nawe bikava mu nzira. Karibu ahangaha nyine niho twibera. Nijye mwahoze muvugana kare, ndi kugura, uri kumbwira ko ushaka kuza hano kukurangira. Ariko n'uwo mugabo muri kumwe yari ahazi, ntekereza yuko yari no kukuzana, yego. Yitwa Maître Delphine. Ni pasiteri bagize ikibazo mwagiranye. Byabaye ngombwa ko tuzana hano kugira ngo impande zose. Sinzi, hanyuma se mu kuganira ni ngombwa ko uyu nguyu abizamo, ko tumuzi? Nta kibazo, ni inshuti yanjye. Nta kibazo. Na pasiteri kandi aramuzi ko ntari biryo, uyu nguyu nta kibazo. Pasiteri, nibyo. Tamuzi se muzi he? Mumbabarire mane. Ntabwo aribyo bituzanye, ahubwo ngiye munkemure ikibazo cyanjye mfite kabisa. Uko byatangiye, uyu mugabo ni kuriya nabikubwiye byose, yarampemukiye, ampemukira ankubita, ampemukira ntwarira umugore, sinabikubwiye byose? Ese naramukubise se? Ubu ngewe narikubise? Hanyuma se ukumva ko ari ibintu nyine byaje gutyo gusa, cyangwa na mbere usanga bafitanye undi mubano? Yari inshuti yanjye bikomeye cyane, ariko nimba ari ubucuti buryarya sinamenya. Ariko ntabwo ndi indyarya, urabizi neza maître. Pasiteri ni inshuti yanjye, sibyo? Ni inshuti yanjye, uretse bya bintu bitubwirira, pasiteri ni inshuti yanjye koko. Ubucuti bwawe buragoranye. Yego, ni inshuti yawe. Buragoranye, buragoranye, kuko ngenda ndumva ntabwo bigarukira aha ngaha, ntibishoboka. Hanyuma rero ikibazo cyawe yakingejejeho, cyane ko yambwiye ko nawe n'ubundi yari inshuti yawe. Yego. Nanga guhita mbijyana mu mategeko direct, nawe reka mbanze numve, kuko niba muri inshuti hari n'ukundi kuntu byagenda nyine hagati yanyu, hari ikindi kintu cyakorwa bitabaye ibintu birebire. Maître, ibintu nakubwiye yankoreye si ubyibuka? Yego. Uzi kugira ngo umuntu agufate uri kumwe n'umugore wiwe, nuza umusa nk'umusingiriye, mubwira ati: "Muri mu biki?" Yari amuri hejuru, ameranye nabi, mba ndasimbutse, ndavuga ati: "Mana yanjye, ibyo ni ibiki none uri kunkorera?" Ewe, yahise amfata nkubita igituza, nakuri ubona we yakomeretse kamwe hano, ni nko kwirwanaho nyine gake, bamfatanyije n'uwo mugore barankubita umugongo. Hanyuma se uwo mugore ubu ngubu ari hehe? Umugore ari mu rugo, nyagutsindwa n'Imana. Ubu se niba mwaraganiye nk'umugore wawe, hari ukuntu yigeze akubwira ko hari undi mwana bafitanye? Umwana wahise. Umubano wa hehe rwose, maître? Umubano nabona Yaraciye ahangaha. ari inshuti yanjye, turahura gutya tukajya tuganira, ngira n'amahirwe umugore arambwira ngo bariganye, ndavuga ati ni inshuti y'umuryango, ariko ibintu yankoresha ararusenya. Pasiteri, ariko urushye ibintu. Umugore wawe nta kindi kintu tuvugana, arabizi, sibyo? Yiyunge me. Twakwiyunga tukabikemura, kugira ngo ujye kujya mu mategeko, ujye kunjyana mu manza, ndarwaye, reba ukuntu wangize, reba ubu ngubu umutwe urarya, siniruka mu kazi k'abandi, reba kubera wowe nikoreye ibisebe kubera wowe, sibyo? Ubu ugiye ubu najya ku ruhimbi imeze gutya, ugiye mperuka kubwiriza, ubu ngubu hari akazi ugiye Ariko nkikora. ushobora no kubabwira yuko wagize gutyo ugasitara ukagwa ku nzu, nta nuso. Okay, njyewe ndumva nk'umuntu uzi iby'amategeko, nk'abantu b'inshuti, mwebwe ubwanyu muzanza muganire, mwumve koko nimba bigomba gukemukira hagati yanyu cyangwa se nimba bigomba kuza amategeko. Pasiteri niwe uzaha umwanzuro. Aya maître, abantu ni amaniga. Aka kanya ntabwo Ngo biyunge. wafata umwanzuro. Nibyo, twakwiyunga. Biyunge, maître. Abakozi b'Imana duhura n'ibigeragezo byinshi rwose. Twakwiyunga. Ubu ngubu se urajya mu bitabo nyereka amategeko icyo agenera uyu muntu, noneho ndebe uko bimeze, nibwo nzagira ubwiyunge nawe, ibyo nzamuca niyabyemera, kuko ibi biteje isoni, biteye n'agahinda, ariko nanze kubishyira hanze kuko ni igisebo kuri njyewe. Ariko niyo mpamvu nakubwiye nk'umunyamategeko, abanyamategeko mugira ibanga rikomeye, n'uyu mugabo nawe simbikeneye. Se reka nkubwire, ariko none se ntabwo uzi gahunda koko? Ntayo uzi, pasi? Ah, ceceka, ibyo mbabara n'ibyo bintu wibivuga. Ntabwo uzi gahunda. Ibivuga nimba ari ibyo ngibyo bishire, bihite birangira. Maître, reka. Ariko ikindi kintu Oya, na ntazi. Oya, nta kindi, ntacyo pe, ntacyo, ni ibisanzwe. Uyu mugabo ni inshuti yacu twese, bigeze gusangira agacupa nawe barebana neza, ariko nta kindi. Gusa hari pasiteri arabizi ko atanywa inzoga, nta gafanta ari kwinywera, yinywereye. Icyanza ajyana n'icyawe nawe. Ntacyo, kuva bari kumwe n'uyu mugabo ntacyo, reka turumvikana, ariko turaza turebe mu mategeko icyo abitegeka. Reka nacyo turaza kubikemura, wenda tunanira ngo ntacyo azakubwira, ubwo ngubwo dushaka ukuntu twabikora. Ndumva ariko byagenda. Ase maître, nta kuntu ubu nakishinganisha? Nako se udishinganisha ufite ikihe kibazo? Wowe wabifitiye impungenge z'uko hari ukundi kuntu byagenda, ni uburenganzira bwawe kwishinganisha. Reka ntacyo turabikemura, ntacyo bitwaye. Ntacyo, ubu tubikemure mu gihe gitoya rwose, kubera ko ndi kubabara. Nta kibazo, turabikemura. Baginga man, nakubwiraga se man. Kingahinda, bino bintu ujya kumenyana nabyo bidatekereza ngo ni igipasiteri, ntiwagiha kofi ngo kisomero cyumve ngo ni ibyayi. Buriya uzi ko wampaye akawisiki nk'aka ngaka mbere, nta nubwo byari kumusohokana nzagiye mafiya. None se man, mukinga ariko tumurangiza n'ubundi nta handi. We nimba azana ibigambo mbwira. Kandi wabibonye hari ukuntu yaratangiye kuzana ingabo agiye no kugushyira ugiye, kandi ngo ari inshuti yanjye bana. Ntarananyishyura atangiye kunzana muri Byose tumukorera iki? Ngaha umwanzuro rero nawe ibyibereye, dore bibaye uhari, urabibonye, ntabikubwiye. Wowe uzahita umbwira, mushyire ahantu mbanze mukande gake gake ku ruhimbi, mushyire ku ruhimbi rwanjye nanjye. Watumaye shiya. Ajye mushyire ku Icyo kintu ruhimbi. mukundira pipo. Ese pipo wagore, kamubwire deal ya danger. Buriya cyakoze hari umuntu nsajije. Bari ku ruhimbi. Reka ntukubwire ibintu. Bazaga ku ruhimbi. Uzi buriya se ahubwo nta filime yari kudukinira man, yareba wa mukobwa w'icyuki wo mu metero, ahubwo akabwira deal ya danger. Byibura uyu mukobwa wenyine. Akamubwira Barirebera. Abura mu metero niwe ngiye kwigiraho, urabyumva gute rero? Se yagutwara iki? Sibyo, reka ngire kuri maître, ahubwo ni ukuvuga ngo noneho umudage noneho tuzamuhamagara maître. Kuba ari Ngiye maître se, wagira ngo ubundi si umuntu. Maître, noneho ngiye kugira gutya, sibyo, mwinjirire gake gake. Aragiturisha. Nzagera mutwaza gake gake, umuginga zero turuva aje ahangaha, ahubwo noneho yasaze ansangane na maître noneho. Agiturisha. Sibyo, reka muri ikintu tumukorere. Muri iki Babiloni. Reka uriya mujyama, reka mubwire, reka dushaka uburyo noneho tumwemeza bya nyabyo, ahita abona ko pipa turi amashuri. Reka nzamugire ku ruhimbi bro. Mwihoreshe.